고양이를 부릴 때 뭐든 궁금한 거 나 우리 인간상이라요? 네. 예, 왜? 야린 눈. 예. 응. 같이. 나 거기 이런 거. 응. 문화리. 응. 응. 다른 거 인형 그 위지를 굴자 위지를 굴자 위지를 굴자. 지금 전이 그래 이거 지금 전이 제 지금 이거. 가자 오케이 오케이 오케이. 그냥 뭐 뭔가. 그냥 뭐 뭔가. 나하고 바꾸면 잘 알지 그때가 아마 좀 그래서 뭐 바로 지고 우수 감별 원이 피면서 그래서 우짜 알지서 가빌 원이 그래 이나 봐 오늘 뭔가 나 봐 너네 아로 아로 뭐 안 봐지지 우주 쇼라 비와 비반 바이시랑 거 반다 핸드폰 가 자꾸 걸어 가 말고 말해 보지 말마라 수피테고 나고 야 코로나 나 비와 나 비와 비와 나 가라 말아 수네 아야니는 것도 뭐 그래요 아니 그럼 이제 그 이 가뇨 Nyash. Chaure mambwiye ko nyashimba ni yuno. Eh, use. Abantu bagenzwa ni yuno. Aba bantu bagenzwa ni iki? Bagenzwa ni nda. Nda. Abindambi. Eh, abindambi. Abindambi. Abantu bafite amacho yinda. Eh, abagenzwa ni kuba. Eh, kayi usanze. Mushigira buze. Yabuze. Enze. Ngwino rwose. Yambire rero. Kuburyo ziza zose ziko n'ifi yonyine yakwisengera igomba kuba yasenze irasenga ikameneka umutwe ndaje imana iri mu gishifi ifite umutwe mwanzovu nifite umutwe nk'uwayakamwana ubu rero bivuga ngo nyir'ubwite yaje aje ni njyewe rero ni wowe nyir'ubwite se ubu ni ukuvuga ngo nta urya inka nka nyirayo we yarinduye gakira mbese kandi burya mufashe mu ntoki none ariko ntabwo uzi ya ndwara yateye yitwa ngo twari bari maguru kiri bari maguru ki ntabwo yiza wowe oya taza kwisiga burya nta murundi wizera uyundi ugomba kugenda buhoro burya rero ntukizere umuntu nako kuvuga tubwira ngo ntukizere umuntu ngo w'umukobwa ngo muragiye ariko iki ntikizamumare nawe oya kubera iki nta burya mbukuye wawe kuko ni umuntu kabisa oya oya iyo ndyo mfashe mu ntoki ntabwo ari byo kugamba ikizamu ariko ubu yaka ntaho mbye ariko bubaka amazu sere nawe n'umuntu wagiye kubaka inzu mu mazi bature mu mazi ndani munsi y'amazi ntabwo uramubona hajya cyo mu cyitwa amfibi aturane n'izi fi iki ngiki cyo ni igitego gukata ubugari bunini gukata nyine gufatika noza urakata ko ngako avuna ubugari bwa shanga sadefa ibiganza birarutana noza ube ikiganza imyaka imyaka mfite niyo ufite ubugari ntabwo ari imyaka ntabwo mpinga agiye
ibyo mu nyanja naho narya inyama zitagwa amaraso impamvu ya mungu iri gutegura iyi fi abantu bari kuyibona ko nta bandi ushobora kuyisanga atari kwamushe honyine undi uzabigerageza nzavuga inyo nawe yaranyinjiriye urihemba pe wabibonye ariko ari umukobwa n'ibi biryo wakwifuza ibi biryo ari umugore wawe ni iyi ari uwanjye umugore wawe ntabwo namurutisha umugore araryoha ari umwana n'ifi umwana n'ifi umwana n'umwana uzajya gufata umwana ukamujyana n'ibiryo ifi iraryoha wafata ifi wowe bariya bawe wasanga bagiye kubata amafi ubwo ari ntacyo aho gusibye ifi nasiga umwana kabisa ibyo bizana mu nzoga inzoga niyo nabonye nka bi wani buriya wo kugira ngo ni iki ajya ka bi wani wagafite kanze ndagashyiramo maze kumera nk'atanu hari ikindi cyakubwiye abantu bari biga amashuri nk'ubungundi ni kwiga ishuri ndazanye n'ikayi ni kwiga ishuri kwa neza kuba kamariza harya ni kamariza ngo mbone imvango ari inguge ni kamariza najyaga mbyumva kwiga intebe neza arigisha koko cyane nta n'umwana utsindwa hariya wowe wizeza wari wabona hari umuntu wiga ku myese ariko hariya bigisha guteka bagenza gutwara kamariza ati kudoda imyenda gusuka gusuka imisatsi kudoda kompiyuta n'ibindi akorera he hajya kimironko kwa mushimireza ahubwo mubwire kamariza azamuzana nawe yameze nkanjye ntabwo tujya tubyibura azaza arye nk'ino fiyati atarira reba hariya kuri kopeta kuri etaje ya kopeta y'ikimironko ni hejuru y'abanyeshuri twiga ahubwo n'imodoka ko wagira biroroshye ngiye kwiga kurushaka ku perimi no kugenda umugore wanjye yabyemeye ni ugufata bisi nk'abavika bari kubwira abadamu bacu bari kwiga bagomba kwiga bakaba bateka nk'imyaka kurwanya ubujiji maze ubu iyo yakoze nanjye azashake nigije abantu guteka ntabwo wamuha uzajya ni umuperezida agakora nzajya kugakora kwa kamariza iyi ni ifunguro ahubwo azamamagara uzajya ni umwari uzabihemberwa kandi ntabwo ari guhumbya kandi ngira ngo nta perimi ugire ariko ikibazo nta lisansi yo guteka nta perimi yakamarike ipantaro yaracitse mu kibuno wagiye ukiga kudoda wari nakiga guteka nkakarishya ubumenyi kuko ndabufite ikibura no kubukarishya ariko urabizi ukingira ndakubwiye ngo umuntu ariye utagira ngo winyunge wigire gutya muri life style ukore jimu tonike urayizi jimu tonike kimihuru ukajya ukinyuka abantu kugira ngo umwuka ushobora kugira umuntu wapfunga n'urutoki barabizi ifera uzi ko ifi igiye kukujya mu mazi waguye mu mazi ku gijisho ariko ifite akajisho nkaka nawe ugiye kwihorera n'iminwa ikabanza no ku munwa noneho njyana ikajya ku murizo wala niswani de fishi de bigi fishi nawe isume n'icyongereza warya ibi biryo n'umenye kuko indi miwe unyuze iwe kwa kamariza kubigishijwe n'icyongereza ahubwo noneho kugera kwa kamariza bakakwigisha ikintu cyitwa igishinwa kajugwa niyaho kubera urya nka bose byarangiye ukavuga ngo piyawure piyawure wayizi se ubu wambaye umukire birakunaniye ukavuga cyose cyose nize kurya gusa ibyo bindi se ibyo nta muntu wiga kurya n'uruhinja rumenya kurya ruruka mu nda mbere yo ngiye kurya mbese ubu urabona atari umwuga kurya ntabwo wapfa kubimenya itara ubundi guteka abagira ngo mbese uyu muntu apfa wari uzi kuba ubusa ubwa mbere ubonye ifi imeze uti mbese waba utarabyize ukabibwirwa neza uyu ntabwo waba n'umwana ntabwo waba none ko mwajyaga mujya mukemuka bitewe ba kameramani hari ikintu uri kunywa
Ibonye ifi irabaye iki kivuye bakujya nyabugogaga iri cyo kuzakubahira
Ije kuyibara papulonyo. Ina iri igase. Uje gufata nimero za kamariza hariya niga ati ndegwegeye ndigire se. Indi miti no gutwara no gutwara n'inyo. Ne gutangira. Uze kwinda itahagara ku nimero zayo. Gutangira. Uze ni ingi nyimbwe ngo andika kujya kwa kamariza kwiga gutwara imodoka gushaka permi. Ugandi ikandi igasuma ni uze 0 kari 8 8 gatandatu 8 gatanu gatatu gatandatu 9. Nayo kazajya kwiga driving school isazi. Fuck you. Kukaba. Shauri hemba. Ariko tete ndi ndi ndaba singazi. Kamaliza no mucecho. Kubera ko ari zira cyaka maheza se. Ahubwo na muzimu nta kintu ariko zikuri zima. Kamaliza we. Kamaliza mundu kwanga kundi ki uwanga kwiga ntakabeho. Injiji zikabe. Use ubaye injiji koko wayobora igihugu. Ame sufuje twarwe n'ibyo nko bishoboye ega nawe ufite buze buze ukuje nzakuriza buze ndari guhayirwa uyu mugore yarabu ataguhayo babo koko nanga wazamurye sinjaba no muri ryo ni ntabwo ari ndari gushaka twanyu zabarika waje umushara w'umugore ukabara ah ariko gira imana ko umugore wakora nje ndu yibona ibi arakora nawe ugakora akatere kakagwa amafaranga Nangiza na biwa ni jie nikagwa mafranga. Aliko nungu mbosi ni danje. Nashua kuna mudwe ni ngasha na njanyira mafranga. Jereko na kujani mwela kulika biwa. Njanyo kabira wa mbajiri hene. Arresti. Aliko wana wabu mtuwa nita. Jena wabu mtuwa nita. Kushaka mafranga huo. Ninde wanga mafranga. Na kukia kufiji na mafranga. Ndirumwizo ikagira munda ikagira mara ikagira roho ikagira Yesu ibyo ikagira roho mtakatifu ariko ndakubaje ndi roho mtakatifu ari umuntu ugira umurizo ari ifi ya kanya ni ndanze zitari mayo nde kwa kumwe sose gusa ari abantu bakira bajya bavuga ngo tugira imirizo abandi ngo bagira imirizo ari abantu ngo ndi umurizo ngo mota yugira imirizo ibirizo yese wabishira aho ngo baba bonye nyuma ariko data we kanyori kunza kuriza ari aha ngo bandi bavuga ngo ngo mai nai ngo sasa ngo nabo ngo bajya uraguti kuri ngo maze ukagutobora nda ngo ni ukagwa mu mutari aho ngo zaze tubere tubigishe kurya ano kurya byarabananiye umuntu ajya kugura gafi nkaka kakicara wari umwe abandi bagatetagura ari umuryango w'abantu nka batandatu babona uyiri y'urumwe ugirinda kandi nawe ari nawo nuko njye mba nayibonye ni jyenyine nimba mwayibonye muri benshi ntabwo ari uko mufite inda ntoya nawe ahubwo ahubwo ibyibi nyawe ibyo buze nibyo ibi bikwiriye ndimbati bikwiriye duza karenzo bikwiriye vode yego zabagutumira bariha nubwo n'umushahara wawe udashize ukazongera kuko kwijugunyura gutya ngo urateke ibyo utekera abantu cyaba zakuba namwe umwuka w'amafaranga bariya nimba tiko yaje ko atigeze anabimarasa uwo ngubo ni uzanyenesha ariko ibisambo birajya shake cyane Je kanuza nibisamba ahubwo nyirizina ariko ibisamba bya bisamba bica mu butaka nawo wiba mu mufuka we ntawe nibyo bishobora mu burajya ubu ni ubugufi burajya waba ugira he akaka ni kugushiza ari bagufi ni barya na gato Hoya ni foshe cyo cyandenza ahubwo ya mitame cyuya eh ije era amagarawa n'ama eh ko na mini ngira rero ubumiriraho eh kandi wazanga rya gufashe amagarawa baganga soba zise nta muganga nzi wize gukura abama Taurelo. Unwa mazi yo kungashye. Oya. None. Eh? Eh? Wanda shaho wanda gutega abantu maho.
Ah, kwa sababu ile chambo tulizo kukomeza ni kuivali maze kunuka. Ulikuwa imeleza? Ela. Kanda uchana huko. Kanda kwa. Chambo iko kama kala waka. Jamu ni anjapa ndani. Ela. Ulira manuti. Wari mubanze doruri tindije. Wari mufata ubugari bwa burite buri direct. Uri. Ya garu chenda zamut. Sina mu bugari. Wapi? Echi. Sina mu bugari. Sazini mufanga. Namu sazini zo zidanu mwaku byoto maho fata ban. Darbana ni sazi, rwani no kuvuga, ndani mbani okurya. Zo wa kuzumuri mumwe. Akoze okugikomeza. Ako tem magasin. Ni. Bazur senda. Ayo tumi wari iyo. Kunu bisan nu senda bis. Ta yo yo se respondi. Gunde. Ko bya byo na divije. Ngiye na tutu. Aho ya ajena kamwe. Yo rya nu shoreza. Kuri da te serviette. Ya nu nuka ya nu nda yuza na serviette. Iryo gonte za kana ko jeko. Mure nk'ibyo bashumba. Ya hori ngeze hamikarisa. Bakarya bakarya baranje baranje bari kimwe nawe bazari kumeze ni njye ari guteze cyangwa ari yari fit minota ari mu gute ntabwo ni ubugambo ndi kuzira yasho yimini ni mino funga ubu unda abonye umuntu urya avuga guse uranirimba bakunza kureza ndabone ibyo bitaza kuguma mu mwari we buze kunyuri Na guzondi mizondi mizohanga. Na tuwa na subscribe. Na tuwa na subscribe mwa wanyama hanga. Na baadhi ya swali hili. Tuo ni zamu na chunzi juu na nini haya kuka chango baadhi zetu tayari kumwitwa ni kwa wakati yuko ri juu izi.
ko wize kurya gusa niko bambye nyama nabo ari kureha nekada kibiro najezwa mugane kamoto sisense ka buya nyene nabo ngiye kwicwa na kazahora urabiretse ahani iwari yanyishe ni daje merhaba ahubwo babwire abamwe bazamuye inzoga se barananiye akuna yigeze babyumva neza biwanje bete ndi buze gushiraho kuko tumera kakajya handi kuko ndumari kunje uzu muntu yahuze inzoga bari kumubwira kandi cyabiteye icyabiteye kuko kuba iko nyinshi n'amagambo atangiye umvugisha uvugisha nuko nkugura niki duciceka tujye duciceka ariko abantu bacikeka abantu bacikeka bari kurya n'ibisambo iyo uri ubuganira unamira ibiryo ureba mu biryo ngo naguze kuvuga uri igisambo ukazana ibyuya nk'ibyo ngibyo umuntu wese uzana ibyuya ari kurya n'igisambo bari gikura ngo igisambo ni akugaburiye ubwo zi igisambo uko buyiri ndasubiye kandi nari nasezeye biraryoshye cyane ariko uri gukubita mu ijigo ukubita mu rindi guhitamo ukajya kumva ukagira ngo hari indirimbo y'ururimi neza neza ubugari urasubirayo ra hano abaturanye kahana abaturanye mu mukundi busambo ikintu kingana gutya meze nk'ikirunga wakimara urabona wagira ngo ni muhabuze ntakubizajya usonga kanini njya kugaruka uzasonga kagarika urasonga urasonga karisimbi yose kajya ngo twayimara bakubwira ngo uzamuke karisimbi tureke abandi bari abaturanye Ni ndereka baze bakomeza urakoze kugiye kubweguye kanyo kugira ngo manuye akanga kari mu itama mama kari mu itama cyangwa kari mu muhoro hirya aho sababa yasi kanjya gukaraba